Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe shuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 20 ukwezi no kwa kabiri umwaka 2024. Narimpyese imyaka 2. Warudusubije inyuma. Ubundi imyaka igisubira inyuma uretse igihe cya Yesu. Ngo mbere ya Yesu. Mbere ya Yesu. Biragoye. Uyu munsi tugenda tujya imbere nuko anshena. Kofi waramutse? Naramutse neza mayenga. Bwakeye. Ndimo ndakubona nka kubonamo amakuru menshi. Amakuru menshi? Amakuru yo arahari. Weho bwakeye gute? Urebye nta kibazo. Uretse indege za tugere gutyo. Uretse indege za raye zidusakuriza. Birakubangamiye? Indege za raye zidusakuriza amasasu menshi mu mujyi wa Goma, abantu bagira ubwoba. Ariko ubundi umugani ari amasasu yaraye iki? Buriya rero hariya najya tujya tuvuga kenshi bakagira ngo wenda tuba turimo gusebanya kugira gute, ariko abantu bitwa bazalendo bahaye imbunda ni ikibazo. Muri iyi minsi bari guhangana na FARDC. Ejo bundi warabibonye ukuntu barasanye abantu bangaye bagapfa. Twe twavuze 8, ni 5 bapfuye kuko 3 barakomeretse cyane. Twe tuzi ko bapfuye, ariko nyuma baje kutubwira yuko ari 5 bapfuye. Ubwo rero iyo batumvikanye igikora ni isasu. Bamwe bajya hariya abandi bakajya hariya. Yego. Bagahangana. Mu ijoro rero niba bari banyoye ka Manyinya, niba bari banyoye ka ya mu Rwanda bayitaga Kanyanga, ariko mu Rwanda maza barayiciye. Kanyanga? Ntabwo wapfa kuyibona. Ntabwo wapfa kuyibona. Uretse no kuba ngo Kanyanga n'izindi nzoga zari zose zitujuje ubuziranenge. Zitemewe n'amategeko. Zitujuje ubuziranenge. Zitemewe n'amategeko. Ayo umva nkubwire kuzuza ubuziranenge no kwemerwa n'amategeko. Iyo bashyizeho ikigo gishinzwe kugenzura ubuziranenge, nicyo gikurikiza ya mategeko. Ariko hari n'inzoga gakondo. Urwagwa wenze. Ariko uyu munsi ntabwo urabona mu tubari ngo baje kuzimena. Oya. Yesi, hari aho biba. Urwagwa wenze. Cyane rwose hari henshi byagiye biba. Izo nkuru ntabwo wagiye uzibona nyinshi na twagiye tuzi. Biterwa n'uburyo wazenze. Tandukanya inzoga wenze mu gitoki, urumva, utandukanye na zandi bashyiramo amatafari. Ubwo ni ugushakira ubwinshi mu mazi. Ariko banza umbwire ko bitandukanye. Biratandukanye. Ariko hari uwenzi yo gucuruza ukeneye ko biba byinshi. Cya mbere byayo niwumvaga. Ibyo si byo twavuze. Ibyo si byo sinjya ndi kuvuga ko ndabizi ko bihaba. Ariko kuko urwagwa umuntu yiyengeye, nanjye nk'inzoga najya kurushaka kandi nkanunywa, kuko ruriya rwagwa rwenzwe ubundi ruba ruri natirere kuruta na biriya byose byaciye mu nganda. Harya ngo kera ngo rwavuraga ngo umwana iyo bamuhaga akagwa gashyushye mu gitondo. Aya, bakiruvana ibyo nabyo nsi. Aya, naba mbeshye. Gusa abarunyoye bavuga ko burya nta ngaruka rwagiraga. Abanzi barwo rero ni abagiye bajya kuruvangira, hagafata ibisukari n'ibiki byose akarunda, yagize ngo ibitera abantu za diyabete muri iki gihe si byinshi. Uzi ko ikintu cyose reba ibintu byose byo mu nganda burya bigira ingaruka, nubwo bashyiraho baba bangukiye byemewe n'ubuziranenge, ariko bigera nyuma bakavuga bati hari ibyo. So ku isi ni gutyo, kuko nta mirima tukigira ngo duhinge yere neza, ubwo nyine ni iterambere. Si iterambere se? Cyane. Reka dutangire na update. Update rero. Ubundi twari twanatangiye muri Goma. Muri Goma. Sha Goma ho Kanyanga amaza ziri buri kore n'urumogi twagiye tubona kenshi.
twagiye tubona kenshi abasirikari b'Urumogi nabagiye barasirwa ku mupaka ubonaga yuko u Rwanda basanganaga nk'ikiro cy'Urumogi n'amashusho turayafite hano mu mifuko yabo kubera kwanga ibyo byabwenge ari amashusho nanza kuyasiba munuza ari anafasha kuri kamera hano kuri petite nanze kuyasiba kwa rigenge nicara nkayareba ngafuka ati ko Urumogi rungana gutya baratunze bararuha imbuto mazayizo zikariha oya Urumogi rukariha ni rwaru ndabwo ruta kuko nundi ni umuntu agiye kurunwa ntago imbuto zikuramo oya da azikuramo nge ntarwo nanyoye sinabimenya ntabwo nyine ntabwo niyo mpamvu utabizi imbuto ntabwo wararunyoye ntabwo kuburuzi weho se kuburuzi bivuze ko arunyoye ntabwo ntabwo umenye ikintu kubera ko wagikoresheje ushobora kukimenya utaragikoresha wakibwiwe n'iki ubu munsi ntabwo ushobora wakibwiwe n'iki nyine uzi ko abaho intore kandi utayinywa ntari itabi risaza kofi wabwiwe n'iki yuko urubuto barukuramo bakarujugunya bakongera njye numvise bavuga ko urubuto arirwo rugira umumaro aya ntabwo bazinywa kofara duhishe ariko hari ikintu dukinze kinini cyane oya n'uwareba mu maso yanjye ntabwo nigeze nkoresha ibyo biyobyabwenge so ni ukuvuga ngo rero ku Rwanda twagerageje kubaza mu mujyi wa Goma iby'ayo masasu ababitubwiye batubwiye yuko ari abazalendo barashe bagira amasasu yo gupfa ubusa kandi kenshi bakunda kurasa gusa n'amasasu ngo ntacyo yangije niko batubwiye uko babitubwiye niko tugomba kubivuga uko twagerageje kubaza bamwe mu nzego z'ibanze muri ako gace byabereyemo hano hejuru muri za Kabutembo ruguru turababaza turabate se nta kintu byangije umwe mu bayobozi b'ibanze tutaza kuvuga ngo ni runaka ugasanga bamugenzi wo mukanya tubwira ko ntacyo byangije abagara bari basinze barasanye ubwabo cyangwa basuye kurasa FARDC bari n'igihe batunga imbunda hejuru bakirasira ntacyo bibabwiye icyo bivuze ni uko zirambunda umuntu yavuga yuko leta ya Kongo yashyize mu baturage zizabyara ikintu kinini cyane kandi kugikontrola ku buryo bizagorana vuga ngo zatangiye kubyara ikintu kinini uyu munsi byubona n'ibikeya biracyaza uyu munsi nimba ufashe imbunda wenda runaka uri leta ukazihereza FDL ukazihereza indi iyo abo bawazalendo ejo mu gitondo nabo bazajya mu mashyamba ntibazavayo kuko bazaba bafite imbunda icyo barwanira nibakigeraho cyangwa ntibanakigereho nabo bazajya mu mashyamba usigare nabo uri kurwana nabo kandi mu by'ukuri ahubwo igisubizo cyari kimwe kwari ukuvuga ngo niba ugiye kurwanya umutwe witwaje intwaro yirwanye yose ntuvuge ngo urarebamo umwe ahubwo ufate indi mitwe yitwaje intwaro izi gufashe kuyirwanya uri leta icyo kintu ntago kugira kuzabona buryo ki leta ubwayo izagusura noneho ngo yongere ifate ba bantu bose ijye kubasubiza mu buzima busanzwe nko mu kuvuga ngo igiye kubaka intwaro bizagorana ikiriho ingaruka z'ibintu zizaba mbi cyane kuko nubwo twatangiye kubibona ariko ntago birakara cyane mu gihe kiri imbere ushobora kugera gutyo ukabona M23 yumvikanye na leta ya Kongo yego kugira ngo bagaruze izi mbunda bizabavuna nyine biragoye bizagorana kuko mu minsi ishize bari gufata abazalendo ahantu batorokeye bakababwira bati mwaratorotse nibyo mwahunze urugamba
ariko dukeneye ibikoresho byacu. Ati imbunda twarazitabye. Urumva? Imbunda twazitabye Masisi kuko twahunze urugamba ibintu byari bikaze. None M23 yarahafashe. Niki cyagaragaza koko yuko izo mbunda bazitabye I Masisi. Bari kufata barunda mu munyururu cyakora ko ngigira iminyururu yuzuye. Urumva rero nyuma yaho azagenda nabura amafaranga make azongera subira mu azongera ashake ajye gutaburura za mbunda ubunda sigara agera te yambura abaturage mu mujyi wa Goma ubwo Jean Pierre Bemba aherutse hariya yasabye ko imfungwa zose zifite aho zihuriye yaba baramufasha avuga ijambo ye mu 23 baba baramufashe yumva radio irimo M23 cyangwa channel ya YouTube baba baragufashe wagambaniwe na bagenzi bawe bavuga bati uyu nguyu ni uwo mu bwoko bw'abatutsi yashyigikiye M23 bose yavuze ko baburiza bakabajyana Kinshasa Kinshasa gukora iki rero mukanya sinumva ngo urukumva aka audio hari eh nabona guri interesse uri concentré yego nuriya nawe baramutwaye n'umupolisi eh niko nabyumvise urumva arimo barengana ngo mboneza Johnson eh arimo barengana mu byukuri urebye umbise uriya mumama uko yavuze ntacyagifatika bavuga ngo washinje umuntu ariko bose baraburishe babajyana nigeze kubona indege irimo abantu baboshye amaboko irimo n'umusirikare wa FARDC niba ariyo yabatwaye simbizi ukibaza ngo ni nkandi warafotoye muri iyo ndege ntage se abase bamaze kubwira basari photoshop abakoboyi ikintu bita nta foto nta cyabaye abantu bo bakimara kumva iyo theorème eba akantu karabakose n'umuturage n'umunyonzi uguye hasi agomba kwibikaho agomba kwibikaho ari gihe bazanafotora bagafotora na magama magama urayizi ibi ni ugufotora nk'ikintu kitemewe kikagukoraho kubyo kikugaruka ubwo rero nuko nguko bimeze mu mujyi wa Goma gusa umujyi wa Goma ufite ikibazo tero nako kofi ubu ngubu barekuye imodoka zari zarafungiranwe iriya hirya kubera intambara muri aka gahe ubu tugeze ku munsi wa gatanu nta ntambara ihari imodoka zari zimaze igihe kigali zari zimaze igihe kirenga ibyumweru bibiri yego zari zitwaye ibicuruzwa urumva ntibari gutwara munuza mu mirwano bazirekuye Imamu uvuga ngo umujyi wa Goma ufite ibibazo bikomakomeye kuzirekura ibintu zari zipakiye byari byarangiritse no kurekura imodoka gusa ubundi urebye niko kurekura imodoka gusa urumva rero ko iyi ntambara yabaye ikaba muri ubwo buryo imodoka bakazifungirana mu mihanda za Kicanga na za Hehe kugira ngo basove ubuzima bw'abaturage bari muri izo modoka nubundi ntaho bitandukaniye kuko umujyi wa Goma uri en cercle ahubwo hari ikintu nshaka kugira ngo tuze kuza gukurikirana turebe tuti hariya mu by'ukuri hari kunyura ibiki bijya mu mujyi wa Goma bifa mu Rwanda ese birabahagije ese ibiciro bihagaze ako kantu ndumva turi bugerageze kujya ukareba kugira ngo turebe uko bimeze gusa umujyi wa Goma ufite ibibazo mu gihe gito cyakora ubu ngubu wenda ikintu ari kubona ni umuceri ariko se umuceri urawugura iki urawugura icyakatifite ko ari ntazo muri Goma
Ejo hari abantu twaganiriye bari bagiye gukorerayo hano bakora ubucuruzi buciriritse batubwira ko mu mujyi wa Goma harimo ubwoba bwinshi. Oya, ubwoba bwo burimo ubwije ukuri ko umujyi wa Goma hatagira abantu ba uva ko ibintu byarangiye kubera ko nta mirwano iri kuhaba. Umujyi wa Goma ushobora kuberamo imirwano. Urumva imirwano ishobora kuberamo kwa Kesaswa kubera ko Kongo irimo irategura intambara ibikoresho. Na nijoro indege zare zidusakuriza ijoro ryose kugeza mu gitondo zipakurura ibikoresho. Abasirikare baruzuye intambara igiye gukomeza. None M23 mu marembo ya Goma bazayirasa isubira inyuma cyangwa izajya imbere? Ishobora kuraswa igasubira inyuma cyangwa se ikarusha ingabo za leta nabo bafatanyije bakegera imbere? None bazajya he? Si mu mujyi wa Goma se? Umuturage uri mu mujyi wa Goma akwiriye kugira iki? Ubwoba. Nta gitangaza kirimo. Urumva kugeza magingo aya Goma iri mu mayira abiri. Ishobora kuba iri mu biganza bya leta uyu munsi, ejo ikaba itakiri mu biganza bya leta. Umuturage kugira ubwoba rero buriya guhunga biravuna. Cyangwa se kwicara iteka wumva ko ikibombe kiri bukugweho nabyo bigira gute? Bivuna, birakuvuna mu mutima. Kuko hari amakuru dufite yuko abinkwakuzi bifite batangiye guhungira Bukavu. Yego, urumva abandi bagiye Kinshasa, abandi bagiye Kigali. Nabyo nago dutinya kubivuga. Hari n'abari hano mu mujyi wa Rubavu. Hari n'abari mu mujyi wa Rubavu. Cyane rwose. Noneho nuko utagenda nijoro mwajya muhura be. Yego, kugeza magingo aya ngaya wa wundi utifite ari muri panique. Ese ko mfite abana bane nzabigenzane? Buri ijisho ry'umuturage rireba kubi riba ryamaze kureba. Nubwo ritavuga. Nubwo ritavuga riba ryamaze kureba aho ibintu biri kwerekeza. Kuko amakuru dufite nuko intambara igiye kuba iri mu marembo ya Goma, ntabwo iri kure, muri 25 uvuye hano kuri Europe ya Seigneurs ugisake 18 uzamuka ruguru Kibumba. Urumva ariko wahera mu nkengero za Goma hariya za Keshero na hehe na Mugunga ni birometero bitageze no ku 10. Urumva ni birometero 10 n'ibibombe bari kuri Raseriri arikaza rikagwa ku Mugunga. Haryo muturage aratuje? Umuturage ntabwo atuje. Bamwe batangiye kurwara za diabete kubera guhangayika n'imivuduko. Ntagahinda gakabije. N'imivuduko za depression. Urumva umuturage wo muri Goma arahangayitse uyu munsi. Ntabwo umutima uri hamwe. Noneho ubwo umuturage wasake hahandi nubwo umunsi bituje azi neza yuko isaha n'isaha imirwano yakongera ikubura akongera agahuka akashyira uturago ku mutwe agahunga. Ejo hari abahunze baricaye bari kujya bumva muri biriya bice bya M23 irimo na FARDC bari kujya barasana hato na hato. Kandi basangiye umujyi w'Isake barawusangiye. Urumva ari abaturage bamwe bari kujya bataha bagera Isake yakumva isasu rivugiye hariya ati kabaye birongeye. Bari muri ibi genda garuka. Urumva ni nako n'abanyapolitike bari kubashuka kabwiye ati mujye mu nkamba aha cyangwa mugaruke aha gutyo mbese basigaye basiragira. Urumva rero Kofi muvandimwe ibi bintu biragoye cyane mayi biragoye. Nabonye kare nari ndimo ndeba muri za sake ngo ejo hari umwana waturikanwe na bombe undi arakomereka ntabwo byabura. None se amabombe yagiye apfubira hariya batoya hari wari ibyo bashugunye niryo bashugunye ahubwo bagiye bayajugunya agapfuba. Kwa gupfuba umwana ntazi bombe ngo ni igiki?
aragenda agaterura yaterura bombe yapfubye yiti guturika izira ikintu igikintu gikoze undi we yaramukomerekeje urumva ni ikibazo mu byukuri kandi nanone gufunga muri bibyaro byateje ikibazo ibukavu ibukavu ibyo kurya byabuze none abanyabukavu nibo batatse imbere y'abanyego bararya iby'i Burundi abanyabukavu nibo batatse imbere wowe ikiza nuko bukavu yegeranye na Burundi barakobeye Burundi ndakobeshye ko ntikegeranye ndakubeshye ko yabageze mu Rwanda rwegeranye na na Goma ageze nibukavu niko hegeranye ni Burundi cyane ngaho bimbe ngaho demonstrate guca kamembe z'ukamanuka mu Bugarama nako kanyuye tugera ibujumbura mupakura funze sibo babwifungeze none ugabarundi nyine baza none bivuga gute bizacaye ariko ntago aba harimo intera ikindi nanone umupaka w'u Rwanda n'u Burundi ugize gute urafunze kandi u Rwanda na Kongo urafunguye urafunguye ariko se imipaka warahageze ego ngaho simucushanyiriza ku mipaka ubwo ko byakunda iyo ugeze Bugarama iyo ukase gutya ujya muri Kongo ego wagaruka gutya ukaje Burundi ni mu Rwanda none biranyuraye uvira umuhanda uva uvira ugera Goma est possible ni n'existe pas kuko n'abashoferi ubwo baravuze ati ntabanyuzamo ntibanyuzamo imodoka zabo none se ubwo rambira iki n'umbe nyine niba abarundi nyine baragegera aho bafungura imipaka abakongomani basi bajye bambuka kuko nimba abakongomani n'abarundi babanye neza ntabwo bira nkuru biriya neva yakoze ni ukuvuga ngo hari umukongomani wahahiraga i Bujumbura aciye mu Rwanda nawe uramufungiye kandi mubanye neza nyine nuko nta kintu na kimwe kitagira nuza kitagira ingaruka ku munsi w'ejo habaye imyigaragambyo nabonye idarapo rya Amerika abatipe bararitwitse agari ubwa mbere sorry kuko na Kinshasa byarabaye naye ubushize nanone barayatwitse bazamura iry'u Burusiya hari umujenerali niba uba muri Tanzania niwe wabwiye u Burusiya ngo yabwiye agiye i Burundi aravuga ati ikintu cyose muzakenera kugira ngo mwirwaneho tuzakibaha urumva bari bafite n'ibyapa byo kwigaragambya gusa bo mu kwigaragambya kwabo twarahita tubigarutseho nimugoroba mu kiganiro cya nimugoroba kwigaragambya kwabo n'ubundi ntibari kugenda ngo bagere isake kuba bagiye kudistabinga abasirikari ba FRDC icyabayeho niki nuko babasubiye inyuma bageze ku mugunga mu birometero nka 10 na bingahe baragaruka uku kwigaragambya ari kutwika idrapo cyangwa ibendera ry'ikindi gihugu ubundi bifuza iki cyo gihugu none ukacyakiza kuvuga ngo Amerika ngo ugashyiramo bihwanye buriya rero abanyekongo analize bamwe mu banyekongo analize zabo ziri hasi sirituru urubyiruko birego bashuka buriyo baza kureba itangazo rya leta ibiriya byatangajwe na nori ya munyamabanga wungirije Bricken bagombaga no kuba banaceceka bakavuga ati Amerika iranadufasha kuko wabonaga ari itangazo cyangwa se yego itangazo ribogamye cyane ribogamiye kuri leta ya Congo kugenda bagafata ibendera rya Amerika kuri twika ntibisobanuye gukemura ikibazo neza ubu bisobanuye gukemura ikibazo yego batwitse iry'u Rwanda batwika iry'u Bufaransa bagenda batwika ntibyisuzuguye cya gihugu ariko ntugize ute kandi mu gitondo uranagikenera yego ntugize gute kandi ubwo mu gitondo uragikenera ariko ntukemuye iki ikibazo kandi pressure yawe siri butume Amerika ijya kuvuga ngo
America ifite inyungu yibereyemo kandi izo nyungu zirazamurira imibereho myiza y'abaturage ba America. Yego. Kwirirwa rero wumva yuko ibibazo byawe bizakemurwa n'ibihugu by'amahanga na ufite mu biganza kuba wake umuti wo gukemura icyo kibazo mu biganza. Yesu gurambira yuko America niyo yateje ibibazo muri Congo. No. Ibibazo se America ihuriye he nabyo? Bayishakamo nk'umuhuza. Umuhuza. None se ariko ko fite uvugishije ukuri. Kiriya kibazo ubundi nindu gifite mu biganza. Umuntu umwe rukumbi. Yego. Ubundi ni ukuvuga ngo ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Congo. Gifitwe mu biganza na perezida w'icyo gihugu. Urakoze cyane kuko uyu munsi umwanzuro yafata ntawundi wavuguruza, ntawundi muntu wavuguruza. Yes, usibye ko nanone afite abaturage. Nge navuga yuko harimo abaturage batumva nka rura rubyiruko rw'abawazalendo bariya wabakontrola gute barushora gufata umwanzuro ahubwo bakaza gutwika na presidency yako. Rekaze kubwire njya nibuka M23 ifata umujyi wa Goma kubera kuyitinya n'ubukaka bwayo abaturage bari ku murongo gutya. Urumva erega icyo bita governance, good governance. Twabyemera tutabyemera abamo ni igitsure. Yego. Igitsure ni iki? Ni itegeko. Iyo wubahirije itegeko burya ni igitsure. Urumva? Kuko kuri iyi si iyo taza kuba amategeko tuba turi hehe? Urumva ni ukuvuga ngo hari icyo umuntu yita nk'uburenganzira. Yego. Cya kintu umuntu yemererwa n'amategeko. Yego. Ariko nanone iyi si dutuye yiza kuba itafite amategeko. Iyi si dutuye urumva, ubwo burenganzira ushobora kugira gute kubuhabwa ukabubona, ariko nyine ni nawo mpamvu habamo ko igihugu kiyoborwa buri institution gasaba ifite umuyobozi kugira ngo ijye ku murongo kajya n'amabwiriza. Yego. Yego. Icyo gihe rero ya mategeko uba ugomba kuyakurikiza. Yego. Iyahari nashaka be itegeko nshinga rya buri gihugu, kuko burya akenshi uzasanga itegeko nshinga niryo riruta andi mategeko mu gihugu, andi mategeko aza nyuma. Rero icyo gihe nimba bya bintu uzagenda ugasanga igihugu gifite uko cyubakitse, ariko noneho muri ya myubakire yacyo ugasanga ahubwo byapfire mu miyoborere, ntabwo hano nyine ntawe biraguye. None se ko nguzi ngo ntifite amategeko ayigenga? Irayafite. Ariko ntago ari applicable. Yego. Urumva? No kuvuga ngo wishe umuntu hariye. Barakuretse kubera ko ngo wishe uwo tudashaka. Umuco wo kudahana. Umuco wo kudahana. Sibyo? Niba ngo imiyoborere myiza itarimo umuco wo kudahana ntago ibipfuye. Yego. Ntago ibikibaye iki? Imiyoborere. Umuco wo kudahana n'ukuce. Yego. Niba ikibazo kishe Kongo rero. Umuyobozi wese ugiyeho nta gitsura gira. Ahubwo kumva ko iturufu yanjye nyikinisha nkoresheje iki? Ikindi gihugu. Abaturage. Noneho abaturage babaye ibyigenge. Bamwe mu baturage babaye ibyigenge. Turi kuvuga bose. Urumva iyi bibazo bibananiye abayobozi baravuga bati mukore gutya na gutya gutya na gutya. Umunyarwanda cyo umugana ati akimuhana kazi imvura ihise. Banyamasisi banyarucuro uwo mugani tuziranye wa namwe murawuca. Sibyo? Akimuhana kazi imvura ihise. America ntabwo izajya gukemura ibibazo byawe utabigizemo iki? Uruhare. Ntabwo Ubufaransa buzajya gukemura ikibazo cyawe utabigizemo iki? Uruhare. Niyo mpamvu rero muri kubona ibi igihugu cyamaze kuzama akavuyo. Ko farajyana icyuma najye nkajyana ikindi, utanze undi akamwica uwo ntari buhanwe. Nubwo ngo igihugu
cyarapfuye sinzi Yesu wazuye Lazaro niwe ufite mu biganza bye kuba yazura kirya gihugu afatanyije na president Tshisekedi kuko byose biri mu biganza bye twatukiri mu mujyi wa Goma n'iki n'ubwoba n'iki niyo naho haturutse ibi byose ako mutwihanganira twagiye muri byinshi nabyo babikenewe reka twinjire hirya no hino mu bice bitandukanye isake haramutse amahoro uretse wendi iyo incident yabaye gusa urumva none nubwo byaramutse amahoro abasirikari ba SADC barimo gukora makwe oya ibyo byo nibisanzwe barimo ritegura barimo ritegura intambara ibyo byo mu gisirikari burya buri gitondo niyo mwabo muri muri CCLF cyangwa se ceasefire guhagarika intambara by'akanya gato nubundi ntago bikuraho imyitozo yo kwiga no gufi no kwitegura no kwitegura adversaire urumva ni nkuko wenda nabaye mu veteran nabo bari mu manama ya buri munsi bari kubabwira bati mukore gutya na gutya urumva ikintu kiriho cyo impande zose imyitegurira hari irarimbanije yo kwitegura urugamba ku mpande zose ikindi hirya no hino haba muri Nyiragongo sava nta kibazo haba muri Masisi haba mu birindiro bya M23 n'ibirindiro bya FRDC hose na mahoro twajya mu bindi icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi ari nako ugana iduka Samsung 250 muri Samsung 250 murasanga amatelefone y'ubwoko butandukanye arimo ya Samsung arimo ya iPhone murasanga za frigo zimwe ushobora kugura ukaba wayimarana imyaka 20 itarapfa za televiziyo za screen za smart TV handi rwose ubufite internet mu rugo warangiza ukagira gute ukayikoresha ubireba kuri televiziyo bitari ngombwa ko ujya kubirebera kuri telefone ibyo byose urabisanga muri Samsung 250 ni hariya mu mujyi muri etage ya City Tower muryango wa 18 mu Giporoso ni ku muhanda ujya Kabeza naho mu gisimenti mu gisimenti ni iruhande rwa Equity Bank ukaza kuza i Musanze ku muhanda ujya muri gare ya Musanze ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri 0788316891 mayi tutara nubwo twari tuhavuye hari ntuza hari tweet ya Daniel Micombero yashyizeho ejo yego nshaka kugira ugarukeho gatoya ngo u Rwanda ngo ku mupaka w'u Rwanda na Congo ngo u Rwanda rwa deploy inzi ingabo nyinshi ngo n'abamerisenere b'abazungu ngo barimo gushyiraho ngo imifuka y'imicanga nyine nk'abantu bitegura kwinjira muri Congo ngo biri officiel ikizima nuko nawe hicaye akavuga yuko ngo babitangarijwe mambo kawaya president wa societe civile muri territoire ya Nyiragongo abari ukugira ngo umuntu amare abaturage impaka kare noneze abasirikare ibyo bintu ukuri kwanjye n'ubundi u Rwanda rusanzwe rufite abasirikari hehe ku mipaka yarwo yego kandi noneho umupaka nk'uyu nguyu hirya hari ari FDR n'iki byose ntiwabura abasirikari ntabwo turi burayi mu Busuwisi andi batarinda imipaka anga turi mu bihugu byahuye n'ibibazo by'intambara kandi niyi saha biki bigifite ibyo bibazo yego amatanzwe yanize mu kanya ndabona byakomeye so ikintu kiriho ni iki nuko mu byukuri
uvuga ngo igihugu cy'u Rwanda ngo cyazanye imifuko ngo abamerisene abamerisene u Rwanda rurihagije manza rutazana nabo bamerisenere kabisa. Icyo bivuze nuko ntabwo biriho nabo bamerisenere ntawo. Reka update zo hakuriye tuzisore zanga tugaruke mu Rwanda. Ariko nuko muri babasiri baba wazalendo bibarasha abasirikare batatu ba FARDC nibo baguye muri la mirwana ejo twabigarutseho. Yego. Ku munsi w'ejo kandi umugaba mukuru w'ingabo za Algeria yagiriye uruzinduko mu Rwanda. Umugaba mukuru w'ingabo za Algeria General Said Chanegia yatangiye uruzinduko rw'akazi yagirira mu Rwanda rugamije kurushaho gushimangira ubufatanye mu bijyanye n'igisirikare. General Said yatangiye uruzinduko rwe mu Rwanda kuri uyu wa mbere tariki 19 Gashyantare 2024 akigera ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali Kanombe yakiriwe n'umuyobozi mukuru ushinzwe imikoranire mpuzamahanga. Umugaba w'u Rwanda Brigadier General Patrick Karuretwa ndetse n'ambasaderi wa Algeria mu Rwanda Mohamed Mera. Umugaba mukuru wa Algeria asuye u Rwanda mu gihe muri Nzeri 2022 wari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Jean Bosco Kazura yagiriye uruzinduko rw'iminsi 3 muri Algeria. Abagaba bakuru b'ingabo z'ibihugu byombi icyo gihe bageranye ibiganiro byo mu rwego rw'ubufatanye bw'ingabo hagati ingabo z'u Rwanda RDF n'ingabo za Algeria ANPA. Biteganyijwe ko General Said agomba guhura n'abayobozi mu ngabo z'u Rwanda barimo Minisitiri w'ingabo Juvenal Malizamonda na mugenzi we General Mubaraka Muganga aho bagomba kugirana ibiganiro. Muri Kanama 2023 ubwo Perezida Paul Kagame yakiraga impapuro zemerera abadiplomati bashya 12 guhagararira ibihugu bya mu Rwanda yakira ambasaderi wa Algeria mu Rwanda ufite icyicaro i Kigali ariwe Mohamed Mera. Ambasaderi wa Algeria mu Rwanda Mohamed Mera yagaragaje ko yishimiye kuba agiye kugira uruhare mu kwagura ufatanye n'umubano mwiza usanzwe uri hagati y'igihugu cye n'u Rwanda. Ambasaderi Mera yagaragaje ko u Rwanda ari umufatanyabikorwa w'ingenzi igihugu cye gikeneye ndetse na Afurika muri rusange mu gukemura ibibazo byugarije isi ndetse no mu bihugu byombi bizwi gukora cyane banafatanya muri byinshi. Maye uru ruzinduko rw'umugaba mukuru w'ingabo wa Algeria. Algeria ni Nigeria. Algeria rufuze iki cyane cyane noneho dore ko no muri biriya bihugu by'Abarabu ugenda ugasanga ni ibihugu byateye imbere cyane cyane yaba n'ibisirikare byaho nta matiko bagira leta. Oya nta mwarabu nta bwo azayimusanga bo icyo bashize imbere ni iterambere ry'igihugu cyabo. Naga ari ngi by'abanyafurika yo hasi y'ubutayu bwa Sahara uhora avuga ati nzatera igihugu kiniki nzatera igihugu kiniki kandi akanabivuga mu magambo. Ikintu kiriho uruzinduko rwa Algeria mu Rwanda ni ikintu gikomeye kuko buriya u Rwanda kugeza amagingo aya ngaya rukeneye umubano n'ibihugu bitandukanye. Ngira ngo mu minsi ishize nibwo wabonye yuko ibicuruzwa u Rwanda rukohereza mu mahanga byatangiye kuzamura byatangiye kuzamuka binagenda bizamura ubukungu bw'iki bw'u Rwanda. Ibihugu by'Abarabu buriya bishobora gukenera n'ibihingwa kuko ahanini biri mu butayu ibyinshi ubutayu bwa Sahara ariko nanone bigakungahara kubikomoka kuri peteroli. Shobora kugenda tugakurayo peteroli natwe tukabajyanira iki ibyo tweza. Urumva amadovize akinjira
urumva we dufite n'ikibazo muri ibihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara, peteroli irahenze. Ariko wenda sinzano bayikura mu Rwanda. Rerema igihugu bakuramo peteroli cyane ni ikiye mu Rwanda. Igihugu bakunda kwivana muri birabihugu byo mu burasirazuba, avuga ko ari byo mu burasirazuba. Rwa hagati. Yego. Uburasirazuba rwa hagati. Yego. Urumva rero niba biva muri ku mugabane wa Aziya, wenda hari bishobora koroha cyane kuva muri Algeria kugera mu Rwanda, cyangwa se kubera n'umubano ugasanga habayeho ubuhahirane. None reka twinjire mu bya gisirikari. Ni bisirikari icy'u Rwanda nacyo kimaze gutera imbere. Yego. Urumva ariko nanone bitabuza kujya kwigira kuki ku bindi bisirikari byo mu bindi bihugu. Urumva mu rwego rwa gisirikari kuba u Rwanda rutekereza kazuragiye muri Algeria, umugaba mukuru w'ingabo wabo na waraje, bigaragare ko ari umubano bafitanye wa gisirikari, kandi bagomba kwigana kuri byinshi. Algeria ifite ibyo ishobora kwigira ku Rwanda, u Rwanda nabwo rufite ibyo rushobora kwigira ku gisirikari cya Algeria. Gusa tura wenda umuntu yaza gukurikirana akaza kureba se igisirikare cya Algeria gihagaze gite, ese mu bikoresho, mu mahugurwa, noza mu nkuru nabyo bashize mu noza muri 2023 bavugaga yuko igisirikare cya Algeria ubundi gikenera gikoresha biliyoni 21 n'ibice bitandatu. Yego. Ugiye kingana n'umwaka. Urumva ni bije nini cyane. Cyane. Ni bije nini cyane. Muvuga yuko icyo gihe ni intambwe ikomeye. Icyo gihe ni ukuba ni igihugu kifite nyine tu. Kirifite. Kandi iyo wifite buryo ufite n'amahugurwa akaze, ku buryo abasirikare b'u Rwanda bashaka kujya gukorera amahugurwa muri Algeria. Twagiye tubona ko n'abasirikare ba Amerika bari kuri cadete bagiye baza mu Rwanda, hariya za Gabiro nigeze kubabona. Urumva rero harimo ikintu kinini cyane. Kandi uretse no kuvuga ngo bagira petroli ni igihugu kibamo izi gazi ziri natireri, ndetse n'igihugu ubukungu bwacyo buzamuka umunsi ku munsi. Baranahinga erega. Barahinga. Nubwo barahinga bafite ibibaya. Twajya mu zindi nkuru ebyiri. Reka tubanze tujye ku munsi w'ejo. Hari akantu kiriwe gacaracara ku mbuga nkoranyambaga ko muri Tour du Rwanda. Umugore ari gusimbuka zebra crossing nawe wagira ngo ari kuguruka. Sinzi ako gafoto niba utarakabonye. Ntako nabonye. Ajya Tour du Rwanda izagera i Rubavu ryari? Uyu munsi. Ejo bari bagiye Huye. Ejo bari bagiye Huye. Ubwo nimba bari buve Rusizi rero baza Karongi, sinibuka neza nuzi uko uyu munsi meze. Uyu munsi barakora Huye Rusizi. Bazave Rusizi bajye kurari Karongi. Karongi maybe ko bazagurukire Karongi bazina. Ego. Si ako kantu utabonye warahombye cyane rwose. Ntabwo nabonye. Sinjya nkunda kujya kuri status, maze ariyo mpamvu ntakabonye. Twajya mu zindi nkuru. Ni nako kandi Tour du Rwanda umuntu yavuga yuko ku munsi w'ejo yegukanwe n'umunyamisiri. Agace kejo Tour du Rwanda umunyamisiri Itaman Ebon yegukanye agace ka kabiri ka yambaye marushon. Niwe wahise agira. Abanyamisiri ko batajyaga baza imbere byagenze ute? Ni umunyayisiraheli. Isiraheli. Baragerageza ku magare. Ubwo bahagurutse muri no bagira n'amakipe akomeye. Yego. Bagira n'amakipe akomeye i Rubavu, kandi bahishuye imbogamizi yazamutse byihuse, babona ifitanye isano n'intambara yo muri Congo. Abaturage bamwe mu batuye mu mirenge ya Gisenyi na Rubavu mu karere ka Rubavu bavuga ko habayeho izamuka rikabije ry'amakara kubera ayambutse bajyana muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo mu buryo bwa magendu, kuko iki gihugu cyabuze ayo makara yabuze bitewe n'intambara imaze igihe.
muri abaturage baganire n'umunyamakuru wabasanze ku isoko rya Karukogo no mu kagari ka Rukoko ndetse n'abandi bari mu bubiko bw'amakara mu kagari ka Byaho mu murenge wa Rubavu. Icyo bahurizaho nuko amakara amaze iminsi azamutse mu buryo budasanzwe kuko mu byumweru bitageze kuri bibiri amaze kwiyongera amafaranga ari hagati y'ibihumbi icyenda n'ibihumbi cumi na kimwe. Umwe muri aba baturage yagize ati noneho ikiro kiri kugura amafaranga 500 ntabwo wateka ukabona nabwo wateka ukabona nta kintu utetse ngo gishye. Umuturage yagize ati amakara yarapanze yaruriye cyane by'intangarugero nk'ayo maze nayaguze ku bihumbi cumi n'icyenda ariko ayo naguze ku cyumweru nayaguze ku bihumbi 28. Urumva ko harimo impinduka ndende cyane. Abaturage ndetse n'abacuruza amakara bavuga ko izamuka ry'ibiciro cy'iki gicuruzwa rifitanye isano n'intambara imaze iminsi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatumye abatuye mu mujyi wa Goma batabasha kubona amakara none bakaba bari gukoresha avuye mu Rwanda. Umuturage yagize ati icyatumye ahenda ni bano bacoracora bajyana muri Kongo ngo banyura iriya mu kibaya i Goma ngo amakara umufuka uri kugura 70,000 habaye intambara ngo amashyamba yaho barayagose. Umuturage we niko acyumva oya ariko ni nako kuri ni nako kuri kuko urumva amakara yavaga angahe hejuru muri za Nyiragongo muri ayo mashyamba yose yabereyemo intambara M23 niyo ahanini niyo afite amakara yo n'ahandi bayakura kuko no kwigondera gaze biragoye. Gaburi yamenye ko abaturage bo muri Goma biberaho muri todi jour ayo yakoreye uwo munsi kubona n'amafaranga yo kugura amakara ya wa mufuko yigurira twa tundi duteye dukeya ikiro kimwe cyangwa bibiri biragoye rero ari inkuru ndi kubona hano. Urumva byagezeho n'ingaruka abaturage ba Rubavu kwereza zamuka ry'iki gibiciro ari mu ndi kubona nga EU in European yagiranye amasezerano n'u Rwanda mu rwego rwo gutunganya amabuye y'agaciro n'abanyekongo barasara yegamo mu Rwanda rwiba amabuye y'agaciro kandi nabonye u Rwanda rufite amabuye menshi sinzi nimba wibuka uribuka ko Sena y'u Rwanda imaze igihe muri noza bazangurutse uturere twose bagasura hari hakorerwa ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na buryo ki yatunganywa akanozwa. Icyo gihe gihari ni iki? Ni ukuvuga ngo barimo bareba bati se bacukura mu buhe buryo babikora bate kugira ngo bakore ubucukuzi bujyanye n'igihe bere gukomeza gukoresha za tekinike gakondo kugira habeho kwirinda impanuka habeho ibintu byose byatuma ndetse ariko nyuma naje kumenya ko barimo banagenzura umugana ati mu Rwanda ubundi hari ingano y'amabuye y'agaciro ingana gute kuko nk'ubu ni urugero nka Rutsiro mu mirenge 13 wavuga ko ari umurenge umwe gusa utagira amabuye y'agaciro ahandi hose ariyo. Yego. Sorry urumva kuba Vincent Biruta Dr. Vincent Biruta minisitiri w'ububanyi n'amahanga yaragiranye amasezerano na n'umuryango umwe w'Uburayi mu buryo bwo gutunganya amabuye y'agaciro yo mu Rwanda n'ikintu Uburayi buriya nuko bwamaze kurengereza ko mu Rwanda arimo amabuye y'agaciro urumva iki nacyo ni ikintu cyiza mu by'ukuri nubwo amabuye y'agaciro atajya yiburira buriya mu bintu bihenda arimo ntajya yiburira ntabwo yo ahorana ahorana agaciro kayo ni nayo mpamvu yitwa ko amabuye arava agaciro niyo wafata zahabu ukayitaba mu byondo ibari zahabu babandi rero birirwa bavuga ngo u Rwanda ntirugira amabuye y'agaciro bazaze batembere barebe bamenye buryo Uburayi bwahengereje bukavuga turi dukorane na kiriya gihugu nuko haba hari ibyo bagize gute babonye so twasoza reka dusoreze ahangaha ikindi kiganiro nicyo cyane mugoroba reka tubashimire rero nshuti zacu na nimugoroba.